Ejo. Salama sha. Meze bite, bro? Sha, ni neza tu. Ewana, byahatari kabisa. Uru rukwavu se? Ewana, ngiye kurugurisha, muzehe. Ye papa zata we, ni gute umuntu nkawe amabebe azi uzi ko ngo ushoye urukwavu, bazi ko ufite inka nizo gupfa ubusa? Ewana nyine, si ubibona se man? Man, nakubise. No, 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 no. Gukorera imiti urukwavu rubera umusheretsi. Ahasigaye njyewe ku mafaranga bari buze kuguha urabura desa, njyewe uraza. Eh, ndagukoma desa, wakira. Duhite tubirangiza kizungu. Eh, fata muzehe, fata rero. Ase bro, agarara nkubwire. Yo. Ugiye gutanga urukwavu nk'uru kandi rwongera amaraso ku mubiri. Eh, ni rwiza, ruranaryoshye man. Ntabwo uri umuguta wareka urukwavu rwose nawe ukarwirira. Uzi ko jya urwaye sida y'umusaraba munini nk'umwe bikoreje Yesu. Ariko wa mukaritazi, umuntu uvuga amagambo menshi uba ameze fresh, ibyo ngibyo byose nindi bigutumye tugiye tugurisha urukwavu ngo desa za bakayaduha. Yego, urukwavu rumeze neza rwose, ndanarugurisha. Ahubwo mbwira ushaka. Oh no! Ah, igisekurume gifite amabya ni nk'ayawe rwose. Ah bose, gifite amabya nyine ni nk'ayawe. Oh no! Urukwavu ni icyatanu, ukiri kurureba ni igipisi. Ahubwo oya, ntabwo rukamwa, ariko rwenda gukamwa, nta kibazo. None se iyo rwimije igishashi cyawe ntabwo ruba rukamwa ugira ngo? Ibyo sha, nanjye nashakaga igipfizi. Sha, kijyane rwose, mpereza icyatanu cyanjye, mpereza icyatanu. Ikibazo cy'urwo rukwavu nuko ari ururemba, naho ubundi natwe rwaratunaniye rwose, nuko ari ururemba. None ubwo ndujyanye he? Byo ntabwo biri gukunda. Uriya mukaritasi, urimo urashirika cyangwa urimo urica isoko ryawe? Ah, urabona uriya mugabo yari afite amafaranga ari buze kwishyura runo rukwavu. Bamusaza, nukomeza kwikora ibyo bintu ndagukura mituweli, bajya kugusema ibyo by'inkoko. Yabyumva. Ngene turya ibyo biceri man. Eh, ndakora he? Ura barahita buguraraga. Yasi abakiriya, urukwavu rwose ni rwiza, rurabyibushye. Ushaka waruteka, rufite inywa nziza, bararwahiriye. Ndagaswa. Ahubwo mbwira nangahe uramba? Oya, ibyo kugura byo ntitubitindeho, ahubwo nababazaga ngo Mukamana aba muri iyi karitsiye? Oh no! Mukamana so turamuragira. Tekana n'umuginga man. Ase papa, waza tukagura ruriya rukwavu? Nta kibazo, turarugura urukwavu. Ni umukire, turayarya ndagaswa. Umukobwa mwiza. Urwo rukwavu nangahe? Urukwavu ni urukwavu, ni icyatanu. Ahubwo wowe urasubiza ngaga, wirirwa unasubiza. Ahubwo urukwavu ni icyatanu atavaho, kandi urayama ku neza cyangwa ku nabi. Ariko se? Ushaka urwo kugira ute se ubundi? Uranza ururebe, sibye no kuba rufite amagufa, rufite n'imihoro. Gusa urukwavu ugira ngo ruheruka kurya? Reka reka reka, nako ruheruka kurya. Kubera iki? Mbese urumva urukwavu udaheruka kurya? Urukwavu rufite amaroti yewe, ninde ukubwiye ko rudaheruka kurya si? Urarushaka amangahe? Ni icyatanu. Icyatanu boss. Nizo Ni rwo kurya. icyatanu. Rwose. Rwose ewana kabisa, ni icyatanu kabisa. Utirishyura runo rukwavu, tuzi ko ndi umusheti, ariko ntabwo twamuhaye. Utararwishyura rwose, utirirwa urwishyura. Iki ndakwizeye. Amafaranga yawe ngo Mubwire. uyapfushe ubusa. Urukwavu bakuremo nyabingizi utagiye kuvuza. Urukwavu rwawe, reka reka, urukwavu rwawe ntabwo narugura. Bireke bireke, niwe makiri yose nari mfiteho, ndaza kurugurisha n'abandi wantu cy'ubwanwa bubi. Imbesire nkawe, wakwicara kuri mimoro ukarambya, wakicara ku kinini ukarambya, none waruswe n'amagambo wa mukarita. Tujye kugurisha urukwavu. Tugende, ibyo tubyibone. Abakiriya barabuze. Amagambo yanjye se niyo yatumye abakiriya Okay, babura? tugende tugende. Meze neza rwose. Urukwavu ni urukwavu, urukwavu ni urukwavu rwose. Ndagira ngo ni niki? Urukwavu ni urukwavu. Ahubwo ushaka urukwavu rwo kugira gute? Ni urwo korora, ni urwo kuragiza, ni urwo kugira ute? Ni urwo kuragiza rwose. Se ko rufite impano yo kubyara, ushake y'iki? None se shaka ko nshaka ikinyagazi, urukwavu rwanyu ni neza, nta kibazo. Ase wazibye kandi njye mushaka reka reka nkubwire, nimba ushaka urukwavu rw'igishashi, uru nguru rurahari rwose, rwagukorera umuti. Si ibyo, agiye ni icyatanu. Niba washimye ishyura cash. None se sha, uru rukwavu uri kuvugiraho amagambo angana utyo, ubundi ubu sinarugeze no mu rugo rugapfa? Oya, reka amagambo yanjye ntabwo atera umwaka bro, reka reka reka, twe turasengera. Ko sha, ndumva nimba uvugisha ukuri, reka nze mbishyure, nta Yishyura, kibazo. yishyura, agira vuba. Utarishyura ni urukwavu, utarishyura ni urukwavu. Ubundi urukwavu rwawe rwakize uburenge. Mwana, nashyizeho peteroli ejo. Oya oya oya, ntabwo turi kwishyura. Kuri iki cyatanu wari bume, oya, kuri iki cyatanu wari bume, kuraho desa zawe, hasigaye ikindi cyatanu, uraba hasigaye icyatatu. Muri icyo cyatatu rero uhita ukuramo umpaye hasigaye. So mukaritasi, yo desa nari kuguheba ko n'ubu ugiye kuyakura, okay, natsinze. Nakwishyura ikindi cya kabiri. Urukwavu ntabwo rubyara, twabonye ko muri viziyo ni ukuringaniza urubyaro, bajya kurikishamo agapira k'imyaka 5, mbona ukugategereza. Kandi ikindi cya kabiri, urukwavu rukunda kurwara isereri, rukarwara malariya, ndetse rukarwara n'ikirunguriro. Ugomba kurikira ku zuba buri munsi, kandi ugaburira indyo yuzuye buri munsi. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo imba ntabyo ushoboye, runo Umva rukwavu sha, rwihorera. gabanya amagambo yawe, nakumvisha. Mbese uru rukwavu rurwaye izo ndwara zingana uko, ngewe narumaze iki? Fata urukwavu rwawe, wasara rurwaye n'inzoka, mugurishe n'abandi, njye narwo nyine. None se Abatekamitwe urabyanze mwana? ni abatekamitwe. Mwana, mbabarira, mbabarira.